Iyi ni Isaro TV nk'uko bisanzwe mumenyereye muri bya biganiro byacu byiza kandi biryoheye ijisho. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe icyo umusore ashobora gukora ndetse yakibandaho cyane kugira ngo umukobwa wese umubonye abashe kuba yamwumvamo ndetse anamukunde. Tubibutsa gukora subscribe ndetse na like muri comment zanyu nazo turazikeneye kugira ngo turebe ibyo twakomereza, ibyo twaganira ndetse n'ibyo twakibandaho mu biganiro byacu by'ubutaha. Nkuko bisanzwe muri kumwe nanjye Ball. Uyu munsi rero tugiye kuganira turebera hamwe we musore ukurikiranye ibiganiro byacu, ukunda kudukurikirana, ibyo ushobora kwibandaho ndetse ibyo ushobora gukora kugira ngo ukundwe na buri mukobwa uwo ari we wese ukubonye. Ikintu cya mbere tugomba kwibandaho wowe uri kudukurikirana ni isura ikeye. Kuba ufite isura igaragara neza, kuba udakanganye mu maso, utari wa muntu umuntu abona akabona wararakaye, utari wa muntu ugaragara nkaho ufite isura ikanga abana muri bari nkuko bajya babivuga. Kuba ufite isura igaragara neza, isura umuntu wese abona akayiyumvamo, umuntu ukunda guseka, kuba ufite isura igaragazamo akanyamuneza, kuba ufite akanyamuneza, ugaragara neza ndetse umuntu wese yakubona agahita abona ko isura yawe igaragara neza. Icyo gihe ufite iyo sura, umukobwa nta kabuza ukubonye azahita yifuza kuba yaganira nawe ndetse azakomeza ashake kugira akomeza ashake ko mwagirana ibiganiro ndetse uzabibona ko isura yawe izagenda ikurura buri muntu wese ukubonye. Ikintu cya kabiri ugomba kwibandaho, ugomba kuba uri wa musore wigirira icyizere, ugomba kuba wihagararaho. Umuntu wese ukubonye akabona ko wifitiye icyizere mu byo ukora ndetse wifitiye icyizere mu byo urimo. Ntago uri wa musore umuntu aza yibwirira ibyo yiboneye byose, ntago uri wa musore uri aho ngaho gusa udafite intego, ahubwo uri wa musore wigirira icyizere, umusore wihagararaho, umusore ushaka kugera mu kibazo ukaba utari wa muntu umuntu wese abonamo ibibazo byawe. Wa musore umuntu ashobora kwibeshyaho ko wenda afite ubuzima bwiza n'urugero nyamara afite ibibazo. Umusore yihagararaho, umukobwa umubonye icyo gihe aramwifuza ndetse aranamwishimira. Ugomba rero kuba uri wa muntu wigirira icyizere, wihagararaho mu buzima bwawe, uri wa muntu uharanira kuba nta muntu wagucishamo ijisho, niko nabivuga. Kuba wowe wihagararaho, wigirira icyizere mu byo ukora byose, ukumva ko nta intego zawe zose ibyo ukora byose bizagenda bigerwaho. Uri wa musore wumva ko ibyo yakoze bizacamo, atari wa musore uba afite ikintu cy'ubwoba muri we. Uri wa musore wigirira icyizere. Icyo gihe umuntu wese ukubonye, umukobwa ukubonye azahita avuga wow, uyu musore kabisa. Ikintu cya gatatu wa musore gishobora gukurura abakobwa, kuba uri umusore usetsa, kuba ukunda kuba uri kumwe n'abantu, kuba uganira n'abantu, utari wa musore wifunga, utari wa musore umuntu wese abona akahita akubonamo umwirasi. Oya, ahubwo kuba uri umusore usetsa, uganira n'abantu, ukunda guhuza urugwiro n'abantu. Icyo gihe umukobwa uzakubona azagukunda nta kabuza. Ni byiza ko uba uri sociable, kuba uganira n'abantu, umuntu uwo ari we wese mukaganira. Umuntu wese ukubonye akaba yifuza ko mwagirana ikiganiro, icyo gihe nta kabuza ndetse umuntu wese uzakubona azahita yifuza kugirana nawe ikiganiro. Ni byiza ko uba uri umusore ukunda kuganira, ukaba usetsa cyane ndetse ukaba ukunda kuba uri kumwe na buri muntu uwo ari we wese. Nta kabuza umukobwa uzakubona naho icyo kintu azagukunda kandi ndabizi neza ko azifuza gukomeza kugirana nawe ibihe byiza. Ikintu cya kane gikurura abakobwa kuri wowe, kuba utari wa musore uhagarika ibiganiro. Niba waragiranye ibiganiro n'umukobwa cyangwa se mwaratangiye gukundana muri make cyangwa se guteretana, utari wa musore uvugisha umukobwa uyu munsi, nyuma hagashira nk'ibyumweru 2 cyangwa iminsi 3 utarongera kumuvugisha. Ntago abakobwa bakunda abahungu bahagarika ibiganiro. Ni byiza ko ukomeza conversation wagiranye n'umuntu. Niba mwaratangiye muvugana, ni byiza gukomeza ibiganiro mwagiranye. Ntago abakobwa bakunda umuhungu uhagarika ibiganiro. Ntago ari byiza ko niba waratangiye kuvugana n'umukobwa
ibiganiro byanyu bihagarara mu gihe kirekire. Niba wenda mwavuganye uyu munsi mu gitondo ngo muzongere kuvugana nko mu kindi cyumweru hashizeho nk'iminsi nk'itanu, ntabwo ari byiza. Icyo gihe ushobora gusanga wa mukobwa mwari mufitanye bya biganiro nawe yarahinduye gahunda. Ntabwo abakobwa bakunda umuhungu uhagarika ibiganiro. Ni byiza rero ko wibanda ku gihe, ni byiza ko ukomeza ibiganiro mwagiranye ndetse mugakomeza kuganira udashyizemo umwanya munini. Ni byiza ko mukomeza kuganira ndetse mukaganira nta gihe kirekire giciyemo. Ikintu cya gatanu gikurura abakobwa, wa musore we ko utari nyamwigendaho, kuba utari wa musore wumva ko ibintu byawe uzabikora wenyine nta wundi muntu mufatanyije. Niba utari nyamwigendaho umenye ko icyo gihe abakobwa bakuri hafi bazagukunda cyane. Niba uri wa musore ukunda kugirana ibiganiro n'abandi, niba uri wa musore ukunda kuba ari kumwe n'abandi, utari wa musore uri nyamwigendaho. Si byiza kuba uri wa musore umuntu ashobora kubona akakubonamo ko uri shy, uri umuntu udakunda guhuza n'abandi. Ntabwo ari byiza. Ni byiza ko rero ukunda kuba ugirana ibiganiro n'abandi, ni byiza ko ukunda kugira inama abandi. Kuba uri wa musore ukunda kuba ari kumwe n'abandi ni byiza. Uri nyamwigendaho ntabwo umukobwa yakugirira icyizere, nta nubwo wamwatarakitinga. Ariko uri wa musore utari nyamwigendaho, umukobwa azagukunda, azakubonamo wa muntu ashobora kubwira ibintu bye, azakubonamo wa muntu ashobora kugirira icyizere. Ni byiza cyane ko ushobora nawe kumusangiza ibitekerezo byawe. Abakobwa bakunda kuba bari kumwe n'umuntu bizeye. Niba rero uri wa musore udashobora kumuganiriza ku buzima bwawe, niba uri wa musore udashobora kumugisha inama, cyangwa se we yakugisha inama akabona ntago uri kumufasha nk'uko abyifuza, icyo gihe wa mukobwa ntago muzahuza. Ni byiza rero kuba utari nyamwigendaho, ni byiza kuba uri wa muntu umukobwa yibonamo, wa wundi ashobora kugisha inama ukayimugira, wa wundi nawe umusangiza ibitekerezo byawe. Si byiza rero kuba uri nyamwigendaho. Iki cyo ni ukugitindaho. Ikintu cya gatandatu gikurura abakobwa, kuba uri umusore wambara neza kandi uberwa. Ni byiza ko wita ku myambarire yawe, ni byiza ko wita ku byo ugiye kwambara, kuko imyambaro yawe nizakurura umukobwa. Ibyo wambara, niba wa musore wambara ku buryo umuntu ashobora kukubona akakwibazaho, ese uriya muntu ibintu yambaye byibura yabitekerejeho. Utari wa muntu wambara umuntu wese ukubonye akibaza uyu muntu ni bwoko ki. Kuba wambara neza cyane kandi imyenda wambaye ukaba uzi neza ko ikubereye. Kuba wambara imyenda wumva ko uyambaye kandi ikubereye, kandi ukaba uzi neza ko iyo myenda igaragara neza mu bantu bakureba. Niba wa musore wambara kuko bimutunguye, cyangwa se uri wa muntu utita ku myambaro agiye kwambara, ni byiza ko wita ku myambaro yawe, kuko burya bajya bavuga ngo wambaye neza agaragara neza. Ni byiza rero ko wita ku myambaro yawe kugira ngo ugaragare neza imbere y'aba bakobwa bakureba. Ni byiza ko wita ku myambaro yawe kugira ngo umuntu ukurebye uwo ari we wese avuga ati kabisa uriya muhungu yambaye neza. Abakobwa rero nabo ni uko bakunda kubona umuhungu wambaye neza kandi uberewe. Ni byiza ko umenya size yawe, ukamenya imyambaro yakubera ndetse ukamenya imyambaro yakatarakitinga abantu. Umuntu ukubona agahita abona ko koko wambaye neza. Wa musore we rero, iyi nama irakureba. Ni byiza ko umenya umwambaro ukubereye ndetse umwambaro ugaragara neza mu bantu bakureba. Abakobwa bakunda umusore wambara neza. Imyenda twambara cyangwa se imyenda wambara abantu benshi barayireba, ariko abakobwa cyane cyane bakunda kureba umusore ni ibiki yambaye. Niba wa musore wambara ku buryo umukobwa azakorera agahita ananagusuzugura nta n'ibiganiro muragirana, ita ku myambaro yawe kandi urebe neza niba iyo myambaro wambaye ikubera. Indi ngingo tugiye kurebera hamwe ishobora gutuma umusore akundwa n'abakobwa, umusore ugira isuku. Mwa basore mwe isuku muyibandeho.
abakobwa bakunda abasore bagira isuku. N'ubu wa musore uba uri ntacyo bimbwiye, uri aho ngaho kwambara igishati tarate n'ipasi ukumva ko urajya mu muhanda. Ibi ngibi ubitekerezeho. Ni byiza ko wita ku isuku yawe. Isuku yawe igendana n'uburyo ugaragara. N'ubu wa musore ugenda mu muhanda ibisatsi nibisokoje, uri aho ngaho wambaye ipantaro ntimeshe, inkweto ntizihanaguye, uri umusore uri aho ngaho utagira ikintu na kimwe yitaho. Abakobwa bakunda abasore bagira isuku. Kwita ku isuku yawe bijyana no guhumura. Wa musore uhumura, wa musore uzi uduparfum tugezweho, uri wa musore uzi amavuta meza agezweho, uri wa musore wita ku isuku. Isuku cyane cyane turabizi ko abasore bibagora kuba bagira isuku cyane cyane aho baba, biragoye. Ariko niba ushaka kuba uri wa musore ugaragara neza, nuko ugomba kwita ku isuku yawe. Isuku yawe irajyana ku mubiri, ku myambaro, ndetse nuko ugaragara kuri wowe. Ni byiza kumenya amavuta ajyanye n'uruhu rwawe kugira ngo ukomeze kugaragara neza ndetse ugaragare nk'umuntu ufite isuku. Ni byiza kumenya uduparfum twiza tugezweho ku buryo aho uzajya utambuka umukobwa uzanyuraho wese azahita avuga ngo uyu musore arahumura neza. Ni byiza kuzamenya imyambaro yawe kugira ngo ukomeze ugaragare neza. Ita ku isuku yawe, wite ku myambaro yawe, wite ku nkweto zawe, ndetse wite no kuri po yawe kugira ngo ukomeze ugaragare neza, ugaragare nk'umuntu ufite isuku muri rusange. Ikintu cya munani tugiye kurebaho, umusore ugira ibiganiro byiza. Wa musore niba utari romantique kakubayeho. Ugomba kuba uri romantique, uganira neza, waganiriza umukobwa kumva koko ari kunyurwa n'ibiganiro uri kumuganiriza. N'uburi wa musore uganira umeze nkaho uri gutongana, uri wa musore uganira ku buryo umuntu wese yumva ikiganiro uri kugirana n'umuntu akumva arakishimiye. Ni byiza ko umenya amagambo meza ubwira umukobwa. Abakobwa ni abantu bakunda kuba bumva utuntu twiza mu matwi yabo. Ntabwo ari babandi bumva ko ibyo uri kuvuga nta kintu bikubwiye. Kuba wita ku byo uri kuganira n'umukobwa. Wa musore we, iga kuba romantique. Wige kuba waganira neza n'umuntu. Wige kuba wamubwira utugambo twiza ku buryo n'ikiganiro cyanyu cyagera ku musozo wa mukobwa we yumva adashaka ko kirangira. Ni byiza ko umenya ibyo ugomba kuganira n'umukobwa kugira ngo umukurure. Abakobwa ntabwo bakunda abasore abantu benshi bakunda kubyita ba military care, baba bafite care nk'iz'abapolisi. Ni byiza ko wita ku biganiro, wita ku tugambo twiza, uganira neza, umenya ibishimisha umukobwa w'inshuti yawe. Ni byiza kumenya kuganira uri romantique, umusore utari udakomeza ibiganiro, ahubwo ari wa musore uganira neza, ugaha umwanya uwo muri kuganira nawe akakubwira, ukamutega amatwi. Wa musore we, gakuba romantique. Icyo gihe nta kabuza ndabizi ko umukobwa uwo ari we wese azifuza kuba yajya mu rukundo nawe. Aha ngaha ho noneho ingingo tugezeho ni ingingo nzi neza ko buri mukobwa uwo ari we wese yifuza kuba yabona uwo musore ameze gutya. Wa musore we, niba ushaka gukundwa n'umukobwa uwo ari we wese, kora siporo. Genda ukore siporo, ube fit. Umukobwa uwo ari we wese azakubona uri fit, ndabizi neza ko nta kabuza azagukunda. Kora siporo, wite ku mubiri wawe, ube ibogari. Abakobwa bakunda abasore b'amabogari, mwese murabizi. Ni byiza rero ko wita kuri siporo yawe, ukamenya siporo yubaka umubiri wawe, ukamenya siporo ituma ugaragara neza. Icyo gihe ndabizi neza ko umukobwa uwo ari wese uzakubona azifuza kugirana ibiganiro nawe. Umusore uri fit aba agaragara neza, umusore uri fit aba araberwa, imyambaro yose yambaye iramubera. Wa musore we, gerageza ukore siporo, jya muri gym. Abakobwa bakunda umusore ugaragara neza kandi umusore uri fit. Ni byiza rero ko wita kuri siporo yawe, ni byiza ko wita kuri
kuri body yawe kugira ngo igire look nziza, igaragare neza, n'umukobwa ukubona koko abone ko ugaragara neza. Turabizi ko umusore uri fit niyo yambaye biramubera. Abakobwa rero bakunda abasore b'amabogari. Gerageza wite kuri siporo, kora siporo, ndabizi nta kabuza umukobwa uzakubona wese warakoze siporo azagukunda. Ikintu cya 10 ari nacyo cya nyuma gikurura abakobwa. Abakobwa bakunda umusore ukora. Wa musore we niba udakora kakubayeho. Twe dukunda abasore bakora, umusore utagira ubunebwe. Umusore akazi kose yumva yagakora. Wa musore wita ahantu hari inyungu. Wa musore akazi akariko kose abonye kuba yumva yagakora. Umusore ushaka amafaranga. Umukobwa uwo ari we wese ahava akagera akunda umusore ukora. Ni byiza ko wita ku kazi kawe. Ni byiza ko ugerageza gushaka akazi, kuko ntago umukobwa azagukunda nta kazi ufite. Never. Ibyo byo ntago bishoboka. Ni byiza ko uba utari wa muntu upfobya akazi, wa muntu wita ku kazi. Hari igihe uri wa musore ubona akazi yakageramo akabona ngo karananizanyije, akabona nago akazi agiye gukora yagashobora. Ariko try, kuko akazi akariko kose wagakora kandi kakagutunga. Rero ntago abakobwa bakunda abasore b'abanebwe. Ni byiza rero ko ugerageza ugakora ndetse ugashaka akazi, kuko icyo gihe umukobwa nujya no kumutereta cyangwa se mugiye kugirana ibiganiro ukamubwira ko ufite akazi, icyo gihe nta kabuza umukobwa ntago yakanga kuganira nawe. Ni byiza rero ko ushaka akazi kugira ngo umukobwa wese ukubonye attracting. Icyo gihe niba uri umusore ufite akazi, ndabizi neza ko umukobwa uwo ari we wese uzamukurura. Shaka akazi rero. Bakunzi ba Isaro TV, mwabibonye uyu munsi twaganiriye ku bintu umusore ashobora kwibandaho kugira ngo akurure abakobwa, cyangwa se aba ari wa musore ukundwa n'umukobwa uwo ari we wese. Mwakoze gukurikirana ikiganiro cyacu. Tubashishikariza gukomeza gukora subscribe ndetse na like, kugira ngo mujye mukomeza murebe ibiganiro byacu dukomeza gushyiraho. Tubibutsa ko ari igitekerezo ushaka kudusangiza cyangwa se hari inama ushaka kutubwira, wabyandika muri comment. Mwakoze kubana natwe, mwari muri kumwe n'Isaro TV. By'umwihariko ikiganiro mwakizwa nanjye Bora. Murakoze, mugire ibihe byiza, turabakunda cyane.